ibibazo ubwo se nsanze ya professor nagira nk'amagara imbere nsanze ya professor se nagara none se nagara umuntu nk'abandi ibaza ari wamutinya se ese kwa yakomye se si boss ni boss wa none se ubwirumva wabo mwubahutse kujya kumubwira uko nguko birenze ahubwo kandi se kutamutinya umunsi wa mbere yakuzanaga hano mu rugo ubu ngubu ni bwa mutinya kujya kumubaza ati se ndake yavuye kwa muganga yego professor yaramuntu uramugutumye Yesu we mana we mucucuru naho hari yagiye nawe uri hano mu rugo pe yari umuntu myati kuba nyine kuba naki yabyaye aramushaka meze bi nisawa howes nanjye nisawa kamana dusatse tukaba duhinde nabirenze birarenze I'm going to go to the house. Kandi mutoni yari afite gahunda yo nyine yari agiye guhaha yagira ngo ateke ajye mu rusika ajye murera ngwe nagira ngo basi wihute ujye kwa professor urebe ubaze n'imbaraga yaba baramuvanye kwa muganga mutoni yirirwa ajya kwa muganga professor wajye ureka kumusetsa ubu wabisekeje ubu wowe umuntu agushyize muri iyo pati wabigenza kwemeye kujyaho ko twumva twishakiye tugomba kujyayo mama yaduhaye n'uburenganzira bwo kujyayo atari n'ibyo none ntaho nanjye atari umukecuru n'inyenge gusa nanjye gushebeka mu bicaro ariko uvuga neza cyane ntawe nanjye ni ukuri soso ni ukuri ariko se kuko nyine ibintu ushaka kubifata uko bitari sibyo ndumva ibyo atari ibintu bikomeye cyane oya soso kwaba ari ugushomoka kwaba ari ugushomoka ndifashe ubu najya nasarumva ari ukugenda najya navuga ngo soso arantumye ngo soso arantumye ngo mwabwiye kwa muganga uvuga ko ari soso ugutumye urumva ndi hano mu rwaye se mama nawe nimba yavuze ngo tuteke tugemure wenda nkaba nabitekereje nkavuga ati ubusa ubu yari arambuye hano niho urumva kugutuma hari kose umukecuru wese agutumye waba ugiye gushomoka naho ngiye ni ukuri ibibazo ubwo se nsanze ya professor nagira nk'amagara imbere nsanze ya professor se nagara none se nagara umuntu nk'abandi ibibazo ari wamutinya se ese kwa yakomye se si boss ni boss wa none se ubwirumva wabo mwubahutse kujya kumubwira uko nguko birenze ahubwo kandi ese kutamutinya umunsi wa mbere yakuzanaga hano mu rugo ubu ngubu ni bwa mutinya kujya kumubaza ati se ndake yavuye kwa muganga nari kumutinya se ni ubundi nayo kumutinya nakoze nawe ujye utekereza ntago ari ikintu kiba waba ugiye kumubwira nubwo ari ugushomoka reka ntago ari uko bishomoka wenda kuri wowe uri kumva byaba aribyo ariko shangiye kuri njye sibyo kuko bibaze soso umukecuru akaza atuvuye senti yamwumve koza ngo urakiyara ese kuri uwo mukecuru yandi umukecuru se yabiturenganyiriza mbese niwe wabikubwiye niwe wabimbwiye niwe mukecuru wabimbwiye wenda mama we ashobora kuba atatekereje ko wenda iminsi itatu irashize wenda mashobora kuba atatekereje ko yari avuye kwa muganga ahubwo ngiye kuba nabitekereje ko ari nk'umubyeyi mugenzi ndumva nabyo byari binatwaye ahubwo nyine nimba wumva wenda waba ugiye gushyomoka bikubangamiye hasi ntushaka kubyihorera soso ntaho ngiye ni ukuri ntushaka kubyihorera mama nawe ntabwo yari ari hano ntaza kuzana kugura amayinite ahamagare ntarangiza ngo nimba abantu mvanze ibyo nibyo byaba byiza urumva ntabwo nakitora ngo ngende ngo ngiye kubaza oya nakitora ngo ugende saa ugiye kwitura si nge wari ubigusabye
warubinsabye nyine none se ubu ngubu usibye serivisi aho kujya kubaza yuko wenda yakiyavuye kwa muganga mbere ho ntabwo wajya kujyayo mbana najyaga mfite ibinjyanye kandi ngiye nzi ngo ndagiye uraje intege ubundi rero wari ufite ibyari bikujyanye oya mama dije nko wabitekereje ugende ubyivugire nge ntabwo byakunda mani nko byanze nyine nacu nge rero si byakunda kibaza mutoni agiye guhaha aza teke neza teke wenda mama naba yaje turahamagara kandi naba atanaye ntabwo tuyakunda ubundi se aba yatanye sana bahamagara ingabe babo pese ntabwo uzi ko uyu muntu yabyaye bamubuza kuvugira kuri telefone ukugira ngo jika ni ne na gubara bimugus na guna nabi Nyine ugenda utareba wagira ngo wanyweye
Ahusi tanda mukubwa rwose ni wazi bimwe bya se urara mukobwa muzashuka. Uri yase? Ah, rangiye bena rwose oya. Oya, nyine nambaraga mfite zo gutera kuko gutikura nawe. Ko nyine? Ko nawe sigaye witonde ni wano. Nuse gorumwana mwese. Ngo nancu nacho tora ufite ubujya zari. Ko yo mwana ntago ngo ngiye nawe tujye mu mugoroko. Buri muntu wese se kafite gunda kazi kamureba. Uri umuntu asanga afite akageso akunda kuguruka kanga ahageze hose agiye kuguruka. Wese kutakiri turabaguruka na gake. Njyewe se reka nguriye buriya nta muntu umuntu uwo ari we wese uko yaba ameze igihe kiragaragara. Uratuza. Ubuse njyewe na ubuse njyewe nawe byore nageraga aha ngaha nkavuga ati none ikidobo cy'amazi kiri hafi. Ngiye guhita kwa nyango yigeze nemeye gusuka. Eh, wabitekerezaga aho. Anyway, narahindutse rero umuntu wese nabona ameze nkanjye ahubwo namugira inama yo kubireka. Burana siti ya rero wabona nyine bizamo. Ya biriya rwose ni byiza birashimishije urabona se tumeze gutya atari ibintu byiza. Ah, ni byiza. Umva niwe areka murebe seti azuye. Ah, yewe murebe. Setia!